mbere yuko icyorezo cya COVID-19 cyaduka ku isi, hagafatwa ingamba zikumira zirimo no guca umuco wo guhoberana byakorwaga hagati y'abantu badaherukana nk'ikimenyetso cy'urukumbuzi n'urukundo bafitanye. Hari n'abahoberana ari ukugaragaza uburyo bishimanye, umwe yishimiye undi, ndetse bikunzwe no gukorwa n'abantu bagiranye amakimbirane nyuma yo kuganira no kubabarirana nk'ikimenyetso cy'ubwiyunge. Si aho akamaro ko guhoberana kagarukira, ahubwo abahanga bagaragaza byinshi umuntu abyungukiramo. Turabasuhuje, iyi ni Afri Media TV, reka byose tubigarukeho muri aka kanya. Ikintu cya mbere umuntu wihugukira mu guhoberana bitera akanyamuneza, bikongera urukundo. Guhoberana bituma umubiri urekura umusemburo witwa ositosine, utuma umuntu agubwa neza, akumva atari wenyine ndetse akibagirwa n'umubabaro yari afite. Abantu barwaye indwara yo kwiheba no kwigunga, kubahobera kenshi ni umuti ukomeye ubavura buhoro buhoro batabizi, bakazisanga biyumva muri sosiyete nk'abandi. Ibi biterwa n'uko guhoberana bituma umubiri urekura imisemburo ya ositosine, endorofine na dopamine ifatwa nk'imisemburo y'urukundo. Ikintu cya kabiri wakungukira mu guhoberana, kugabanya umushagararo. Ubushakashatsi bwakozwe n'abahanga bo muri kaminuza ya Carnegie Mellon yo muri leta ya Pennsylvania muri Amerika, bwagaragaje ko abantu bakunda guhoberana baba bafite ibyago bike byo kurwara stress ugereranyije n'abatajya bahoberana. Guhoberana bigabanya urugero rw'umusemburo utera umunaniro ukabije n'umushagararo cyangwa se stress. Professor Cohen wigisha isomo ryerekeranye n'imitekerereze ya muntu muri Carnegie Mellon University, ari nawe wari uhagarariye ubwo bushakashatsi, yagaragaje ko guhoberana ari ikimenyetso cy'urukundo mvamutima kandi bigafasha gutanga ibyiyumviro abantu baba bakenanyeho, bityo bigatuma habaho impinduka nziza ku bwonko maze stress ikagabanuka. Ikindi kintu cya gatatu wakungukira mu guhoberana, nuko guhoberana bigabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Guhoberana bituma ibyiyumviro by'uruhu byohereza amakuru ku mitsi ikorana n'umutima, cyane cyane ku gice gishinzwe kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso, maze kigakora akazi kacyo neza ko kuringaniza. Ikindi kintu cya kane wakunguka mu guhoberana, byubaka icyizere mu bantu. Abashakanye cyangwa bakundana, ibi bashobora kubyumva vuba. Burya iyo umukunzi wawe yakumenyereje kuguhobera, maze igihe kimwe mwahura akaguhereza ikiganza, wumva umugize ikibazo ndetse bamwe bashobora no kubipfa. Iyo ataguhobeye wumva ko atakwishimiye, cyangwa se akaba afite undi muntu ahara yasigaye ahobera. Niyo mpamvu guhoberana byongera icyizere mu bantu bafitanye umubano wihariye. Ikintu cya gatanu wakungukira mu guhoberana, binoza imikorere y'umutima. Abashakashatsi bo muri kaminuza ya North Carolina muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagaragaje ko abantu badahobera abakunzi babo baba bafite umutima utera cyane, ku buryo ushobora gutera inshuro nyinshi mu munota ugereranyije n'uko umutima w'undi muntu ukunda guhoberana ubutera. Ikintu cya gatandatu wakungukira mu guhoberana, bifasha gukora akazi kanoze. Ubushakashatsi bwakozwe n'Abadage bugaragaza ko iyo umuntu avuye mu rugo ahoberanye n'uwo bashakanye cyangwa se abagize umuryango we, yirirwa na kanyamuneza, bityo bigatuma atanga umusaruro mwiza kurusha utabikora. Guhoberana bikorwa mu buryo bwinshi, ariko twavuga bumwe muri ubwo buryo nicyo bisobanuye. Uburyo bwa mbere, kwihobera ubwawe. Ibi bikorwa n'umuntu wumva akeneye kwitabwaho, ariko nawe n'umuntu umwitaho muri ako kanya.
bituma yumva aruhutse ndetse n'uburyo bwo kwivura mu buryo bw'imitekerereze. Uburyo bwa kabiri, guhoberana abantu basa n'ababyina buhoro buhoro. Umwe azamura amaboko ku ntugu za mugenzi we, undi nawe akamufata mu mayunguyungu. Bagasa n'abarebana akana ko mu jisho, imitima ikavugana byinshi. Uburyo bwa gatatu, guhoberana kw'abantu basumbana. Nubwo umuntu umwe aba ari muremure asumba mugenzi we, ntibibabuza guhuza urugwiro agerageza guca bugufi gato, undi nawe agasa n'uwisimbukuruza kugira ngo ashyikire mugenzi we. Bikorwa n'abantu bafitanye umubano udasanzwe. Uburyo bwa kane, guhobera umuntu muturutse inyuma. Uburyo bwo guhobera mugenzi wawe buvuga byinshi mu rukundo. Nubwo waba ntacyo uramubwira ku kijyanye no kuba umukunda we, ashobora guhita abyibwira. Ubu buryo busobanura kandi ko uhobeye mugenzi we amuturutse inyuma, agahuriza amaboko ye imbere, abamwijeje kumwitaho no kumurinda. Uburyo bwa gatanu, guhoberana buri muntu mu gituza cya mugenzi we. Nibwo buryo bwa mbere bugaragaza urukundo mvamutima. Nibwo buryo abakuru bo hambere bahoberanamo cyane cyane. Umuntu ukuze akabikora umuto asa n'umukandakanda mu mugongo, mu rushyi rw'ukuboko, biherekejwe n'amagambo akomeza cyangwa se ahumuriza y'urukundo. Uburyo bwa gatandatu, guhobera umuntu yitasha undi. Uburyo bwo guhoberana bukorwa hagati y'abantu bahuye bwa mbere ariko bakaba bari bakumburanye, cyangwa se abakundana mu ibanga badashaka ko bimenyekana. Uburyo bwa karindwi, guhoberana mu itsinda. Abantu bahoberana ari benshi icyarimwe akenshi aba ari nk'ikimenyetso cy'ubumwe bafitanye. Bikunze gukorwa bishimira itsinzi runaka, umushinga be bemeranyijwe bakanakorera hamwe. Uburyo bwa munani, guhoberana hagati y'abagabo cyangwa se abahungu bombi. Ni uguhoberana gukorwa n'abantu babiri b'igitsina gabo, umwe akubita undi agapfunsi ko mu mugongo cyangwa se mu gihumbi. Nibimara akanya bahita barekurana, bigakomereza mu mvugo. Uburyo bwa cyenda, guhoberana umwe ateruye undi. Bikunze gukorwa hagati y'abakundana, cyane cyane umugabo cyangwa se umuhungu agahobera umugore cyangwa se umukobwa akanamuterura. Ni imwe mu ndamukanyo ikundwa n'abagore n'abakobwa kuko ituma bumva bakunzwe kurushaho. Turabashimiye mwese mwadukurikiye kuri Afri Media TV. Kura subscribe maze tujye tubana umunsi ku wundi. Turabakunda cyane, mukomeze kugira ibihe byiza.